Kare kose se? Ngaho mbwira ico ngiye kukubaza. Ukambesha urabizira, ukavuga ukuri urabizira, kubera ko ntiwaje kuturamutsa, wabanje watangiranye ikinyoma. Mbwira, waje gukora iki? Uvuga ukuri ndaguhana, ubeshe ndaguhana. Mbwira, icakuzanye ni iki? Ariko nyine nimvugisha ukuri ntabwo mpana kuko wari kumpana nabeshe. Urumva, ngiye kukubwira ukuri gusa. Ngaho vuga, uvugishe ukuri twumvikane, kandi ureke kuguma kumvugisha menshi. Uvuge, apana kumbwira ngo uravuga ukuri cyangwa urabesha. Uvuge rimwe, uvugishe ukuri, kandi ugabanye amagambo, unsubize icyo nkubajije. Urumva, ngiye kukubwiza ukuri. Urumva, nari naje nje kubaramutsa, ngere hariya umutima urambwira ati, umutima w'urukundo umuntu aba afite, aravuga ati: "Reka ngere buri nzu yose ngende mbaramutsa." Kugera ubu ngubu nkubita hodi, ndavuga hodi hodi hodi, mbura unyakira. Sinzi ukuntu nakubise gutya bwa ndemba harimo umuntu. Ndebe hano, mbona ibintu bitangaje, ndavuga ati: "Se bino bintu ni ibiki?" Mu gihe ndi kubireba, nicyo gihe wahise winjira ntaranakubaza n'ico bisobanura. Wikwisobanura, vuga. Mbwira, wari waje kwiba? Wari waje gukora iki? Oya, ntabwo nari naje kwiba. Urumva, uko nyine nakubwiye niko byagenze, ntabwo nari naje kwiba. Usanze ngo ubugare bwaragabanutse, niyo mpamvu yigize ishano. Nakubwiye ngo umbwire, ureke kuguma kunsakurira. It was at this moment that she knew. She fucked up. Uravuga ntuvuga? Mbwira, niki cyakuzanye hano? Oya mabuja, none se ibi ngibi nabyo byari bimwe byo kumeneraho amazi? Utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwiza. None se ko ndakubwira ukuri kwaje kose ntabwo uri kunyumva? Ukeneye mvugisha ikibazo? Umva basi nkubwize ukuri, jewe icyari cyanzanye ahangaha ko ari ukubaramutsa. Ahe, iryo jambo nyine niryo nazo. Waje kudusura, uza kudusura ibi? Turarwaye? Dufite ikihe kibazo? None se wowe aho wabereye bazasura gusa umuntu ufite ikibazo? No, sinaba mbakumbuye nkaza kubaramutsa? Icyo ni nta kibazo kibirimo kabisa, ndashobora kuza kubaramutsa mbakumbuye. Udukumbuye utuzi he? Iryo surana niryo naza kumva mu matwi yanje. Mbwira, wari wazanywe n'iki? Kandi ugakomeza kugira amagambo menshi, ndafunga umuryango urinde musaza wanje aze. Kandi musaza wanje ni urusasu. Nakuretse ga, nakuretse, uragenda urisongereza wowe, wigira wewe musaza wagiye kuba musaza wawe, wamenyaho amazi. Ndakwihorera, icyo ni icya mbere wakoze. Kurumva nikirenzeho ushaka kunkanga, wowe urankanga urinde. Nakubwira ati nta kintu cyanzanye ahangaha, naje ngize gute? Naje nje kubaramutsa. Ikindi ushaka ko mvuga ni iki? Mvuge ko naje kwiba? Ntaje kubiba? Mvuge ko tuvukana tutavukana? Naje kubaramutsa, si uko bimeze? Kandi ikindi cyongeyeho, nimba ushaka ko nje nawe twumvikana, ntasiga nakwicaye mw'ino nzu, amahoro, ndeke nigendere. Kuranyumva neza? Urishajije, uranzi neza, uzi uwo ndi we, uzi kwicugira abo wica. Nutantanga kunyica, nje ndagutanga. Ibintu ni bibiri. Kandi ureke kuguma kwizamura, ugiye kwishira hejuru kubera ko navuze nicaye, nico kigusajije. Rinda nze, urambona neza ntunze, reka nze nkwereke. None se bamabuja, none se mwe murakara bene uko nguko? Oya rwose, mwirakara bene uko nguko, ndabasabye mureke kurakara uko nguko. Icara basi twumvikane, ariko mureke kurakara bene ako kageni, si uko bamabuje? Wabonye nitonze urishongereza. Kangenda kuryama, uraguma aho ngaho ko nakinze ku rupangu, urabura. Reka nkinge n'umuryango ngende kuryama. Musaza wanje naza urikanga ukimubona ataravuga, kandi atagira amagambo menshi nk'ayanje. Abakobwa turi ingare, tugira umunwa gusa, ariko iwe uramubona. Reka ngende. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Are you playing? What type of plane is this? Koko bavuze ko si uko. Ubundi nazaga kwiba nje gukora iki? Kanje karashobotse, nta kundi, reka nkurinde. Mba ari ugupfa mpfe, mba ari ukwicwa nicwe, nta kundi. Yesu we! Karibu. Umushyitsi nawe aracyari hariya. Jewe se je ndi umushitsi? Urumva nanaje kubaramutsa, ngera ahangaha mbona ibintu byiza, niho kujya ndi kubireba, uwo mukobwa ahita aza ngo. Uri umwibyi, ntabwo uri umushitsi, eh. Wowe umwibyi, umushitsi. Aho umushitsi wamuzimanye. Ni umwibyi, ntabwo ari umushitsi. Nabyumvishe, nakubajije umushitsi wamuzimanye. Kuramuvanze kunyumva, nakubwiye ni umwibyi, ntabwo ari umushitsi. Ni umushitsi wanje, ngiye kumuzimana ku giti canje, wumvishe? Sawa. Yazana amazi hariya mu kabido. Rata ba bose, rata uyu mukobwa sinzi icyo twapfuye. Nje ntabwo ndi umwibyi nkuko nabivuze, je ndi umushitsi. Icyari cyanzanye ahangaha, nari naje nje kubaramutsa, ngera hano nsanga nta muntu. Mu gihe mpageze hano nahabonye ibintu byiza, ndavuga ati ibi bintu byiza reka ngende mbifate nje gushaka inshuti zanje, mbabaze ese bino bintu bikora gute, kuko nahasanze ibintu byinshi by'agatangaza. Eh, ko uravuga menshi cyane, umushitsi ucisha bugufi, reka mbanza kuzimana, urambwira amakuru neza. Mumbabarire basi, kuko nari mfite na gahunda nja gukora. Sinazumvishe, nzakibaza umushitsi gusa tutamuzimanye, uwo mugisha uba uducitse. Uratobara gato tukuzimane, ubona kutanaguherekeza, siko? Nyagasago, ko watindanye amazi ni iki? Yotana amazi ahangaha nzimana umushitsi. Amazi ndayazanye. Aho amazi azera igikombe, nta n'igikombe aho ngaho. Reka nkizane. Sasa rero umushitsi wacu mwiza, karibu kuri ino nzimano y'aya masaha. Ese iyihe nzimano, ko nta nzimano ndi kubona ahangaha? Kano gasengi karakora iki? It was at this moment that she knew she fucked up. Ayé mi Nayi. tèmi bá mi. Ni nzimano. Je nta nyota mfite. Ariko nakuzimana. Nta nyota nyine mfite. Ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibiha power, ibiha imbaraga. Singa utarabegera ntaco bazakora. Hari aho ugera ibintu bikagucanga, ese kakwikaragira ku mutwe. Oya, nta yandi mpaje, nta yandi mpa. Ntayemo ndara. Ntayo. Oh. Urayanywa ntayemo? Urayanywa ntayemo? Ayo mazi urayanywa ntayemo? Ntabwo inzoka ngo nubwo mu akira. Yesu we! Turamuzima bwawe. Nyagasago akeneye ayandi mazi. Oya, nta yandi mazi nkeneye, nta yandi mazi nkeneye. Tuza, nta mushitsi uzabagenzi imana. Nyagasago, zana ayandi mazi. Oya, reka basi nkubwire njyewe cyari cyanzanye. Iki cyakuzanye umushitsi? Je ntabwo ndi umushitsi, je nari najeje kwiba. Noneho ngera ahangaha muramfata. Ariko nsabye imbabazi ngo mumbabarire. Kuva nakabamo umushitsi uvugisha ukuri. Mumbabarire. Tubabarire. Eh. Tubabarire. Je ndamubabariye, je ndamubabariye. Murakoze cyane, murakoze cyane. Icara aho ngaho. Hari imbabazi z'umushinga natanze? Hari imbabazi z'umushinga natanze? Izo mbabazi wawe usaba ziramfasha iki? Niki izo nyungu? Ariko ibyo ni ibyo, ntabyo natwaye. Eh, sawa, ntabwo gusobanukirwa. Mubabarire nanone, ariya mazi yanyweye agasenki kose nako karamuhitana. Izo mbabazi zawe ndazanga. Mfite no kumujyana muri dushe no kugira ngo mubabare. Babarira naje utankubita. Nizo mbabazi zawe, nako nizo mana zawe, nako ngizo mushikanje imbabazi ngizi. Ntabwo gusohoka utahe. Ntabwo imbabazi wigarurire nizo. He fucked up. Uzi icyo navuga, hari aho ugeze.